reka tusome ijambo ry'Imana musoma neza adufashe turasoma mu gitabo cy'abami ba mbere cya 20 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu turasoma mu murongo wa 12 n'uwa 13 abami ba mbere cya 20 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu turasoma ni umurongo wa 12 n'uwa 13 katusome igitabo cy'abami ba mbere cya 20 wa mbere kugeza ku wa gatatu biranditse ngo bukeye Benihadadi umwami w'i Siriya ateranya ingabo ze zose yari kumwe n'abandi bami 32 bari bafite amafarashi n'amagare nuko atera i Samariya arahagota araharwanya Benihadadi uwo atuma intumwa kuri Ahabu umwami w'Abisirayeli aho yari ari mu murwa ziramubwira ziti Benihadadi yadutumye ngo ifeza zawe n'izahabu zawe nibye ndetse n'abagore bawe n'abana bawe baruta abandi ubwiza ngo nabo nabe 12 ubwo Benihadadi yari mu ihema hamwe n'abo bami banywa yumvise ubwo butumwa abwira abagaragu be ati nimwigere nuko barigera batera umurwa uwo mwanya haza umuhanuzi asanga Ahabu umwami w'Abisirayeli aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo ntureba ziriya ngabo zose uburyo ari nyinshi uyu munsi ndazikugabiza umenye ko ndi Uwiteka amen amen reka nugerisenge bana ndatatwisoma ijuru bana Aburahamu bana Isaka na Yakobo bahagaze muri iri teraniro umwanzi wa Satani n'umwanzi w'abadayimoni bose ndahamagara icyohero cy'Imana ngo kigaragara aha hantu ndananiza imyuka mibi yose aho iva ikagera ndaca intege imbaraga zose z'abadayimoni icyubahiro cyawe Mana ubwiza bwawe bigaragara aha hantu kugira ngo buri wese abone ukuboko kwawe mbisabye nizeye kumva Data mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu amen Yesu ashimwe cyane ijambo Mana yashyize ku mutima wanjye narihaye umutwe nise ngo intambara y'Imana amen rero maso y'umuntu mucya mubwire ngo intambara y'Imana aleluya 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 intambara yande dusomye inkuru turaza gusoma n'indi mirongo yashyamiranyije abami babiri umwami wari igihangange icyo gihe wari ufite n'izindi nshuti ni z'abandi bami umwami witwa Benihadadi n'umwami Ahabu wa Isirayeli iki gihe Isirayeli nta mbaraga bari bafite dore ko bari baracitsemo ibice bibiri kimwe cyitwa i Buyuda gifite umurwa mukuru witwa Yerusalemu ikindi gifite ikindi cyitwa Isirayeli kikagira umurwa mukuru witwa Samariya hanyuma uyu Benihadadi n'abandi bami 32 bamuvunnye ngo bari baje kumutabara batera i Samariya barahaguta hanyuma kubera imbaraga nyinshi bari bafite uyu mwami Benihadadi atuma kuri Ahabu aramubwira ngo ifeza zawe zose ni izanjye izahabu zose ni izanjye n'abagore bawe n'abana bawe baruta abandi ubwiza bose ni abanjye icyo gihe Ahabu kubera ko yari yarahahamutse yari yarakutse umutima kubera Benihadadi arabyemera aravuga ngo ndabyemeye nabyo ni ibyawe hanyuma murumva aho byari bigeze urumva ko byari bigeze kure hari igihe umwanzi akugariza urugamba rugakara ibitero bye bikakuzunguruka ukumva nta kintu na kimwe kigombye kuba icyawe
ukumva nta kintu na kimwe usigaranye ukumva kugira ngo ubeho niwe kugira ngo upfe niwe kumva ubuzima bwawe bwose mu maboko y'umwanzi wawe ukumva ashatse wapfa ashatse warya ashatse wararutariye ashatse waryama ashatse wararuhagaze kuko ahantu byari bumbereye kugeza ubwo yemera ko abana be n'abagore be n'izahabuze n'ifeza bye byose ari kabinadati yemera ko byose ari ibye imana ifashe cyane hanyuma akomeza ashaka kuvuga ko n'ibikoresho byo mu rusengero n'ibyo mu nzu y'imana byose ari ibye ibyo rero ahabwa ibyo yumva arakabije rero mbanza mbabwire umwanzi nakurwanya ariko agacokoza n'imana yacu ujye umwihorera umenye ko kabaye haleluya kubera ko imana yacu bibiliya ivuga ngo icyubahiro cyayo ntabwo izagihumbi ntabwo yemera abayikora mu jisho haleluya haleluya Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo Imana yacu ntabwo yemera abantu bayikora mu jisho kubera ko icyubahiro cyayo ntabwo izagihundi niba ari ukubyumva yikomera amashyi menshi mu jisho murongo wa cumi na kabiri tumaze gusoma Benihadadi amaze kumva ibyo yumva ko hari amusuzuguye noneho aravuga ati noneho reka ngende ngihe ngende mufate mbiri ibyo nyine byose ngihe yohereza ingabo nyinshi cyane zigota samariya na ba bami mirongo itatu na babiri bari bamuvunye bari ku magare y'intambara n'amafarashi y'intambara mana idufashe cyane reka tugende dusome umurongo wa cumi na kabiri n'uwa cumi na gatatu dusome mu izina rya Yesu haravuga ngo ubwo Benihadadi yari ihema hamwe n'abo bami banywa yumvise ubwo butumwa abwira abagaragu be ati nimwigere nuko barigera batera umurwa umuhanuzi ahanurira Ahabu kunesha uwo mwanya haza umuhanuzi asanga Ahabu umwami w'Abisirayeli aramubwira ati uwiteka aravuze ngo nturebe ziriya ngabo zose uburyo ari nyinshi uyu munsi ndazikugabiza umenye ko uri uwiteka amen mu gihe Ahabu yari amaze gutuma kuri Benihadadi ajya ibijya muhakanira amubwira ati iby'imana byo ntubikoreho byose ntimubyemere Benihadadi ngo yari kumwe n'abagaragu be n'ingabo ze barimo binywera bumvaga baragashize hanyuma bafata umwanzuro noneho wo gutera Ahabu ako kanya igitero cya Benihadadi n'ingabo ze bari bafite ingabo nyinshi cyane biteguye gutera Samariya bakayihindura umuyonga biteguye gufata umwami Ahabu mpiri bakamwica cyangwa bakamukoza ikindi bashaka yiteguye gufata biriya byose yashakaga gufata ngo haze umuntu w'imana haze umuntu w'imana ngo haleluya niba umuntu ukeneye ngo haze umuntu w'imana uyu munsi umuntu w'imana waje n'igihewe intebe w'imana itumye kuza kukubwira ubutumwa haleluya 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 ujye usome umurongo cumi na gatatu cumi na gatatu amen amen ubwira umuntu mwicane ngo ntutege ubwoba n'ingabo zikuzungurutse ubwira ngo satani yakanuye amaso satani yashinyitse amenyo abagome baraguhagurukiye inama ziracuba rwihishwa izindi ziracuba ku mugaragaro abarezi bagufatiye ibyemezo ariko umwe ubutumwa nkuzaniye uva ku ntebe y'imana ku murongo wa cumi na gatatu reka tuwusubiremo ngo uwo mwanya uwo mwanya bwira umuntu mwicane ngo uwo mwanya uyu mwanya
Satan ya kamya master shitabe ni kujibanza mutera ni wewe
utange kukwiriza ubusasha ubatange gupfukamira imana no kuyihimbaza no kuyiramya
ufate ku rutugu ubwire kumubwirira ubwire ngo genda wikomeze umenye uko uzabigenza uko umwaka utaha umwami w'Abasiriya azongera kugutera murabyumva bibiliya iravuga ngo umuntu akiri ku isi ngo abafashe igihe mu ntambara hari igihe umuntu atsinda satani akagira ngo byarangiye ariko tugiye hano ku isi ongera wikomeze niba hari urugamba watsinze mwari ongera wikomeze niba umuntu mukeneye niba hari intambara wanesheje niba hari ibintu watsinze ukabinesha ongera wikomeze Imana iravuze ngo umwaka utaha umwami w'Abasiriya azongera gutera umwami w'Abasiriya sha arongera agatera uramutsinda ku wa mbere ku wundi wa mbere agatera umutsinda ku mugoroba mu gitondo agatera umutsinda mu gitondo ku mugoroba akaba yongeye yasha genda wikomeze amina nimwikomeze Imana yamuyanumye kubwira abantu bahurike ngo nimwikomeze Hamagara umuntu wicaye umubwire ngo genda wikomeze genda wikomeze sha Haleluya Imana yahumye kubwira itorero ngo genda wikomeze wowe urwanya intambara ukayitsinda wowe urwanya urundi rugamba ukabona Imana iratabaye wowe unyuze ahandi muri za nzitane ukabona Imana irahakunyuje irambwiye ngo umubwire ngo genda wikomeze ikomeze wikomeze mu masengesho wiyubake mu byo kwizera yongere ihene kubana n'imana n'urundi rugamba wowe urutsinze kuko amasengesho y'iminsi ibiri noneho wigira iminsi umunani cyangwa wigira 21 genda wikomeze wiyubake mu byo kwizera wiyubake mu byo gukiranuka wiyubake mu byo gukorera imana kubera ko imana iravuze ngo umwanzi ntahuka umwanzi ntashirwa umwaka utaha azongera kugutera gira umuntu usanzwe icya mbere ni amakuru umbatizo ngo wari uzi ko ngo byarangiye ntabwo byarangiye abakuru bari ntabwo bagiye abagome ntabwo bagiye na satani aracyahari n'ingabo ze ziracyahari abanzi baracyabaho abahemuka baracyahemuka ababeshera abantu baracyababeshera abanzi baracyari satani aracyahari ibindi ziracyahari amahembe aracyahari nubwo bayatsinze akagenda avuza induru ariko amahembe aracyahari ibitenge biracyahari Imana yavuze ngo genda wikomeze rero umenye uko uzabigenza menye uko uri bubige uzabigenza nibagaruka somera ku murongo 23 amina somera ku murongo 23 titre y'amagambo hano iravuga titre ry'iho 23 baravuga ngo hanyuma abagaragu b'umwami w'i Siriya baramubwira bati imana yabo ni imana ihimba mu misozi miremire nicyo cyatumye baturusha amaboko ariko noneho tuzarwanire nabo mu bibaya ni ukuri tuzahabarushiriza amaboko umva uko isi imeze baravuga ngo abagaragu b'umwami bakora inama baravuga ati twaratsinzwe n'ibyo abagaragu ba Benihadadi ariko imana yabo ni imana ikorera mu misozi miremire ni imana izi kurwana mu misozi miremire niyo ishobora ni imana ishobora intambara zo mu misozi miremire hanyuma hagira abantu ngo ni imana yo mu misozi sha haleluya intambara zo mu misozi irazishobora sha n'abantu bacu barabizi ko imana ishobora intambara zo mu misozi haleluya imbere ya yesu amashyi menshi abatari bonyine bamenye ko ari imana ikorana no mu misozi miremire aravanga imana yabo ngo ni imana ihimba mu misozi miremire ngo noneho umwaka utaha tuzabatere duciye mu bibaya ngo imana yabo ntago aho hantu yabasha
kuharwana somo ngo 27 gihita mu kifana munsi somo ngo 24 ugeze ku murongo 33 umfi murongo 27 ndavuga ngo kandi ngenzuka ukureho bami umwami wese mukure mu mwanya we ukimbo cyabo ushireho abatware b'ingabo uko niko satan ajya kora iyo abanye bamutsinda hino strategy Niki ngwani zose zimera mwindisho mfite iri ku bihumuriza ibihumbi kuri cyane yacu iti bihumuriza ibihumbi yitwa intambara mu mwuka zona kuri satani muri introduction navuze yuko ari umuhanganyi satani ni umuhanganyi umuhanganyi niyo azi ko ari butsindwe ntabwo abura kurwana niko umuhanganyi amera niyo azi ko ari buneshe ntabwo abura kurwana noneho waravuga ngo ngende hindura ngo ngende hindure abayobozi bari bayoboye urugamba cyane ushyireho abantu komeza maze ugabe ingabo zirwanye nizo wapfushije ugabe ingabo zingana nizo wapfushije ushyireho amafarashi n'amagare bingana n'ibyo wapfushije nuko tuzarwanire nawe mu kibaya tuzabura kubarusha amaboko arabumvira abigenza cyo rero mbere ko hari inama yakozwe biri umuntu mucanye ngo kuva cyagi umaze kunesha rwa rugamba inama yarakozwe isi y'umwijima wakoze da imana yahuje kubwira ko hari inama yakozwe hari inama yakozwe sha hari inama yagukorewe hari inama yakorewe urugo rwawe hari inama yakorewe umukwe bwawe hari inama yakorewe umubiri wawe hari inama yakorewe umurimo ukora hari inama yakorewe akazi kawe hari inama yakukorewe yakorewe umugabo wawe umaze kumusengera imana ikamuhora hari inama yakozwe hari inama yakorewe abana bawe komeza umwaka utashye banihade agateranya abisiraheli arazamuka abasiriya ateranya abisiraheli cyangwa atera abisiraheli ateranya abasiriya yego arazamuka ajya kuri afeka kurwanya uko niko satani iyo wamutsinze rimwe aragenda agahindura strategy agateranya abadayimoni akongera akagaruka komeza ajya kuri afeka kurwanya abisiraheli maze abisiraheli baraterana maze abisiraheli baraterana bakora amahamba barabatera bagandika imbere yabo basa n'udukumbi tubiri twabana twabana ihene bavuga ngo baba bakwe kuri seri bazumva tekereza ayo seri ngo barabatera bagandika imbere yabo ngo basa n'udukumbi tubiri twabana bihene mu bigaragarira ijisho mu bigaragarira ijisho ufuti wagira ngo ndoroheje ayo bavuga ngo ayiwe mu bigaragarira ijisho wagira ngo byaraturangiranye wagira ngo ntacyo turi bugereho komeza ariko abasiriya bo bari buzuye igihugu ngo bari buzuye igihugu abasiriya nuko haza umuntu w'imana asanga umwami Haleluya sana aragusanga haza umuhanuzi nkuko imana yatumye kuza kuzana ubutumwa asanga umwami w'abisiraheli aramubwira ati uwiteka aravuze ngo ubwo abasiriya bavuze bati uwiteka ni imana yo mu misozi miremire si imana yo mu bibaya nicyo gituma ngiye kukugabiza izo ngabo nyinshi cyane maze mumenye ko ndi uwiteka nuko aho bahamara iminsi irindwi bahaganditse bategeranye ariko ku wa karindwi bateza urugamba abisiraheli bica mu basiriya abantu bigenza agahumbi wa 29 yego bica abasiriya agahumbi mu munsi umwe kandi abandi bahungira mu mudugudu wa feka bagwirwa n'inkike z'amabuye
zica abantu bari barokotse inzovu ebyiri n'ibihumbi birindwi. Benihadadi arahunga ajya mu mudugudu yicumita mu mwinjiro w'inzu. Amen, amen. Hallelujah.
Yesu. Ugambo Yesu. Amina, amina. Imana yacu iramurwanya. Imukoma kacu ubona bari ikare. Basanga bamanutse ishuri nizo mu kirere irazize. Imana ni umuparasha. Uzi kuvana nizo mu kirere. Haleluya. Jos. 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 Jos.
ukabona yahagurutse wese nubu tuvugana haramuntu urimo kubona ya satani yamakurugiye wese ukagwara amaso imana yihaguruka yose n'abahetswe n'amafarashi be n'izindi ngabo ze zose babafatira babambye amahema ku nyanja iruhande rw'ipihahiroti imbere y'i Barisefone Farawo abatuze Abisiraheli bubura amaso babona Abanyegiputa bahuruye inyuma yabo baratinya cyane Abisiraheli batagira Uwiteka babaza Mose bati ntabwo zari mwegiputa kutuzana ngo dupfire mu butayu mu by'ukuri hari igihe ugamba kuzungu ukumva gupfa bikurutira kubaho bajya kwibaza kuko ibi bintu ukundi nabijyagamo kubera komeza ni iki cyatumye utugira utyo kudukura mu Egiputa sibyo twakubwiraga muri Egiputa tuti tureke dukorere Abanyegiputa kuko ikiruta ari utwo dukorera Abanyegiputa biruta ko dupfira mu butayu Mose asubiza abantu ati mwitinye mwihangane gusa mwihagarare ndeba agakiza Uwiteka ari bubazanira uyu munsi ewe umuntu wicaye kuko twafata umuntu wicaye useka ubwire n'Imana iraguseka mwitinye mwihagarare urebe agakiza Imana iri bukuzanire uyu munsi ntabwo ejo buntu ni uyu munsi abantu biteguye gutaramira uyu munsi haleluya mani igiye gutabara abantu mani nawe igiye gutabara abantu bayo bayisenze bayo bayitagiye imana igiye kubatabara haleluya igiye gutabara abantu bayo igiye kugutabara ariko imana ivuze niwite ku ngabo za Farawo niwite ku gitutu cyabo imana igiye gutabara hari umuntu imana igiye gutabara kandi azabibona ko ubu buhanuzi ari ubwe haleluya imana ije gutabara abantu bayo mwitine uyu munsi wihagararire urebe agakiza imana iri bukuzanire ubwo abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubona hano uyu muntu mucyo n'ubwo abanyegiputa wabonye uyu munsi mwari abanyegiputa maze iminsi ubona bwira umuntu abanyegiputa maze iminsi ubona bwira umuntu mucyo n'abanyegiputa maze iminsi ubona Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo abo banyegiputa baguhiga bakurwanya abo barozi bakurega iyo myuka biri gutera ibyo bihombo biri gutera Imana iravuze ngo ntabwo uzongera kubabona ukundi hari ibintu bitazongera kugaragara mu buzima bwawe hari ibintu Imana irangiza ikabirangiza burundu Imana yacu ni indwanyi kandi ntabwo itarwanira ni Imana itabarira ahantu hose Uwiteka ari bubarwanire Imana igiye kurwana intambara Imana igiye kurwana iyo yavuze ngo nzagutabara iyo yavuze ngo nzagutabara igutabara uri mu ntambara urimo no kurwana nawe iyo yavuze ngo nzakurwanirira ushyiramo umufuka ugahagara ukayerekera ubwabo ukabiyerekerasha Imana irambwiye ngo haleluya igiye kukurwanirira warirwaniye biranga waragerageje biratunanira byihorere amaboko yamanikira Imana wakurira Imana amaboko uyibwire ngo ndakwihaye ndakwiyeguriye ahasigaye rwane iravuze ngo Uwiteka ari bubarwanire imbere Imana igiye kurwanira abantu bayo Imana igiye kurwanira uyu mugore hari umugore Imana imwe igiye kumurwanirisha hari umugore Imana igiye kurwanirira hari umugore Imana imwe igiye kurwanirira igacecekesha
abazimu n'abazimu kazi muhimu yarakakayawasa ohorebeshebenebesbeka haleluya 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 ukasamu mwese mwichaa hamu kujizimana mumirwana kujizimana mumirwana turasenga tuwishimira gusa ko ari indwanyi tuwishimira ko igiye ku rugamba igiye kurwana n'ibibazo byacu buri wese narambura amaboko ye buri wese akiriheje mana ndatotwese mu ijuru ndagushimiye kuri umwami w'abantu ndagushimiye kuri imana ikomeye ndagushimiye ku ishema ryose ndagushimiye ko nta ntambwe utarwanya nta ntambwe utatabarira uri imana y'indwanyi uri imana ishema ryose ufite amaboko yo kurwana ufite amaboko yo kurwana uwo murwanyi warwanye warwanye ntituracyagura warwanye warabaye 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 igati igati hagati ya Goliyati n'Abisirayeli na Dawidi warwanye warwanye uri imana y'indwanyi uri indwanyi warwanye kunyaga itukura izo mu mazi bazizi warwaniye ku misozi ya ku misozi izo mu misozi yafeta warazirwanye ibyo mubibera nayo warwanye uri imana y'indwanyi buri wese nagenda yibutsa buri wese nagenda asenga avuga wibutse igihe yarwanye igihe yakurwaniye buri wese nagenda yibutsa kiri ijwi hejuru kiri ku hejuru buri wese agende asubira mu cyagiye wibutsa mana narakubonye Thank you.
gusengera n'abarwayi ngiye gusengera n'abarwayi cyangwa ukurikira atari urwaye urwaye udukurikiye hano cyangwa udukurikiye aho uri hose mu gihugu waba urimo cyose waba urwaye cyangwa ufite umuntu urwaye urembye urambura ikiganza mani gatatwese mu ijuru mani aburahamu na isaka na yakobo mu izina rya yesu kristo w'i nazareti mpagaze muri iri teraniro ndi umwanzi wa satani ndi umwanzi w'abadayimoni bose nafata imirimo y'ukamiri yose nafata mira imbaraga z'amahembe nafata mira imbaraga z'ibitega nafata mira imbaraga z'abacezi nafata mira imyuka mubiri wa satani mu izina rya yesu birukana imbaraga z'umwijima birukana imbaraga za satani abadayimoni baraba batumiga imyuka niyo kugenda ikenda mu ijosi imyuka niyo kugenda ngenda mu mutwe imyuka niyo kugenda ngenda mu rubavu manirange ngo hano umuntu ufite ikintu kimugenda mu nda kigenda gicura nk'inda kigenda gitinda nk'ifuku imana yamwambwira gihagaritse kuzongera kuvuga ikivano kandi ukuboko kw'imana kucishe oraramakaworasha hano guhamya isaka na yakobo ndategeka muri imbaraga za satani zose urwaye ibitanda n'ubuzima urwaye umutima kire nakire urwaye umugongo nakire ndategeka muri kibyimba kugenda ndategeka kanseri kugenda kanseri ndagutegeka kugenda birukana diyabete birukana amavirusi yose ndatwika muri indwara zose birukana abatayimoni indwara zo mu nda n'izikire indwara zo mu mara indwara zo mu gifu indwara z'umwijima indwara z'impyiko impyiko ntizibe nzima iminyama yose ntibe nzima amagufwa nabyo mazima ndategeka muri imbaraga ya satani yose hari abantu barimo kubohoka ikiganza cy'imana kirimo kirakora ku bantu ikiganza cy'imana kirimo kirakiza abarwayi imbaraga z'imana zirimo zirakiza ndagushimiye muri mu ijuru n'isi mpande hamwe ngo hari umuntu wari watabyimba ahantu h'ibanga mpande hamwe ngo ndagamukije nonaha ndagamukije nonaha mu izina rya yesu urakoze gatura mu icyubahiro ndagushimiye ibitangaza urimo gukora ndagushimiye imirimo yawe buri wese nawe mu buzima kuva ku muze kugera ku mugore w'ubwiyunge ntukomeye amashyi menshi gata urakoze yesu kundwaniriye oh haleluya mana mwijime buri muntu wese niyumva uko ameze gerageza kuko ifite abashaka gukora hina ividi utarihinaga urahari ikibyimba buri wese yumva uko ameze nonaha imana yamwe ngo hari umuntu ukije umugongo wo hasi hari umuntu ukije umugongo wo hasi kandi uwo mugongo uri kuza kuvira ku bumuga bwa burundu imana yamwe ngo yagukije rwose ntabwo uzongera kumva icyo kibazo amashyi kwa yesu wicaye amina umuntu wumva hari gutanga se imana ikoze ku buzima bwe muri rusengesho umuntu rwose ariko imana ikoze umuntu muri rusengesho kambura ikiganza buri kambura ikiganza barahari babirambuye kuki mudakomera imana maze abarambuye ibiganza muhaguruke imana ngo ayimane ndagira ngo usange abantu batanu imana ikora ibintu bifatika batanu batanga abandi hano imbere abandi muzashima imana muri ayo materaniro muri za burakeye mu masengesho batanu batanga abandi baze imbere hano imana ikore ibintu bifatika haleluya baje ukomere imana mashyizeho arimo abantu babonetse batanu aje batandatu ntacu turaba amasogonda makumyabiri uravuga amazina yawe n'igitangaza imana ikore usubire umwanya wawe baguhereze mikorofone fata mikorofone tubwire amazina yawe amen Haleluya Amen Amazina yanjye ni Mukamukaba Constance
Hallelujah. Ah, my spice.
materaniro cyose cyo imana urugamba yarugwanye kandi yarutsinze sabusengera undi muntu uri hano waje muri iteraniro atarakizwa akabafashe umwanzuro wo kwakira agakiza nangwa imana itagira kujya imurwanirije n'umuntu wari waraguye akabafashe umwanzuro wo kubyuka nambura ikiganza aho uri nawe tugusengere mbere yuko nsoza İmanı yapsa imanı bitirir diye, utasıyor ya da okuyamaz. İmanı şart kurulur, imanı şart kurulur diye cehaha, imanı şart kurulur diye namazos. Yaslara bunu kurunda, yaslara kuruyunca da bunu kurunda kışıza, bunu kurunda kışıza, imanı yapsa kurulur diye cehaha, imanı yapsa kurulur muhta, bunu zamanla kurulur diye namaz. O halde oluyor, halde oluyor, masum eşkales. Yapıyorum ama kabul mü? Yaspirim onu bir muşe. Numaramı da bakıyor niyombi. Yapıyorum. Yapıyorum ama kabul mü? Yaspirim onu. Numaramı da bakıyor niyombi. Ne kendin sen abi usigay? Numaramı buluyor ama mutma. Numarayı basıp tutuyor ne? Yerim ne lavandı? Ama hiç böyle bana çağır. Niye ne kendin sen abi? Mana bulup. Amen.